Muraho neza abakunzi ba Midwife Talk, uyu munsi tugiye kuvuga ku mirire y'umubyeyi utwite. Mumeze mute? Muraho neza? Umubyeyi utwite agomba kurya indyo yuzuye. First, cya mbere ni uko agomba kurya indyo yuzuye irimo ibyubaka umubiri, ibirinda indwara n'ibitera imbaraga. Muri ibyo rero agomba kurya gatatu ku munsi nibura, akarya ibiryo bihagije, akihangana nubwo biba bigoye. Iyo utwite biba bigoye, ariko ugomba kwihangana ukagerageza ukarya nibura gatatu ku munsi, kandi kubera ko n'ubundi ibyo turya nibyo umwana nawe aheraho akora ari mu nda. Niyo mpamvu tugomba kwibanda ku mirire yacu kugira ngo twizere neza ko n'umwana wacu uri mu nda ari gukura neza. Ikindi kandi tugomba kwibanda ku bintu birimo umunyungugu witwa fer, ari ukunda kuboneka mu bikomoka ku matungo: amagi, inyama, soya, tofu, za nyama bakora muri soya nazo zibamo fer. Fer kandi iturinda malformation ku mwana ukiri mu nda, kuri abana bavukana ubumuga budakira, nicyo bita fetal malformation. Fer ituma tubyirinda. Rero tugomba kwibanda cyane kuri fer kuko ni ingirakamaro ku mwana uri mu nda, tukarya imboga n'imbuto cyane kugira ngo dusangemo vitamines ndetse n'imyunyungugu nka calcium ifasha mu gukura k'umwana. Tugomba kubyibandaho cyane ndetse tukarya imboga n'imbuto kugira ngo biturinde constipation, ikibazo ababyeyi benshi bakunda kugira batwite kubera kuba batariye ibiribwa birimo imboga n'imbuto, ndetse bakaba batanyweye n'amazi menshi. Ugomba kunywa amazi menshi kugira ngo igogora rigende neza, cyane cyane twirinde constipation ndetse twirinde n'ikibazo cy'ama infection gikunda kuzahaza ababyeyi batwite. Tugomba kunywa amazi menshi rero ahagije mu gihe cy'urugendo rwacu rwo gutwita, nubwo biba bitoroshye ariko tugomba kugerageza. Ibiribwa tugomba kwirinda rero harimo itabi, inzoga za kokayine, ibiribwa harimo za ikawa za caféine, tugomba kubyirinda kuko bigera ku mwana, umwana akavuka yarabaye addicted kuri byo. Tugomba kubyirindaho, nta no kubigerageza, nta no kubifataho, ugomba kubireka burundu kuko bigira ingaruka ku mwana. Ukagerageza waba ubifata mu buzima busanzwe ukabireka, ndetse n'igihe wonsa ntibyemewe, ukazabinywa umwana yacutse nibura wizeye ko umwana wamaze kumukiza. Rero ufite ikibazo nyandikira hasi muri comment, cyangwa se ikindi idea wampa tukazabiganiraho mu kindi kiganiro cy'ubutaha. Murakoze, yari Midwife Dorcas ubakunda.